말해 뭐 쓰죠? twaje kubona ko hashobora kuza kuba impanuka zitunguranye dufata umwanzuro wo kudaperforming. Mwaramutse none mwese abakurikiranye Buganza TV. Akagaruka rero uyu munsi nanone tugiye kongera tubasesekazeho amakuru aturuka muri showbiz nyarwanda. Turababwira ngo rero nibubaye uri mushyashya kuri no channel yacu ya YouTube, turababwira ngo mukomeze mukore subscribe, mukore share, comment kandi mukomeze mudushyikire kugira ngo tujye dukomeza tubahe byinshi bijye bitandukanye. Nakagaruka rero nge ni muri kumwe na P1 no kugira ngo tubagezeho tunabasesekazeho inkuru nibiba byayiriwe bicaracara hirya no hino mu gihugu. Amakuru ashyushye rero nuko igitangaza Bruce Melody itahi wacu ndetse n'andi mazina agiye atandukanye mwagiye mumenya muri showbiz nyarwanda ndetse no mu muziki, by'umwihariko akaba ari umuhanzi ukomeye muri kino gihugu cy'u Rwanda, akaba ari n'umuhanzi twashyira nko ku mwanya wa mbere mu bahanzi bakomeye cyane muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda, bateye imbere ndetse bafite umuziki batari gukorera umuziki hano mu gihugu cy'u Rwanda gusa, ahubwo bari gukora umuziki uri internationali, umuziki wagiye ku rundi rwego ruri hejuru. Uyu Bruce Melody rero ku munsi w'ejo yagiye gutaha igitaramo mu karere ka Bugesera, aho igitaramo cyari cyahuje abahanzi bagiye batandukanye muri show ya Danger, muri show wabonaga yuko ari show ikomeye cyane, ari show yari yateguwe ku buryo buhambaye. Uyu rero Bruce Melody akaba yaragiye guperforminga ndetse agaperforminga ingoma ze. Ngira ngo turaza kubasesengura iki gitaramo, cyari igitaramo kigamije kuba cyakora byinshi bitandukanye. Uyu muhungu w'i Kanombe rero ngo ni Bruce Melody, nawe yaragiye gukora show muri kino gitaramo, nk'uko byari biri kugaragara ko igitaramo kikomeye cyane ndetse ari igitaramo cyari cyahuje abantu benshi cyane bari bakitabiriye, kandi ino show byagaragara ko abantu bari bakitabiriye bari benshi cyane. Aha rero hagaragaye mudushya twinshi cyane, aho abahanzi bagiye baperforminga ndetse abahanzi bakagaragaza ibikorwa byabo ndetse n'abaterankunga bari bagiye batanze byinshi bigiye bitandukanye kugira ngo iki gitaramo kibashe kuba cyagaragara cyangwa se cyatangazwa aha hantu. Itahi wacu rero cyangwa se Bruce Melody akaba ari umuhanzi ngirango nk'uko mubibona ni umuhanzi uhagaze neza mu gihugu cy'u Rwanda, ni umuhanzi biba bigaragara yuko byanze bikunze ari n'umuhanzi ugomba kuririmba bwa nyuma cyangwa se akaba ari wa muntu buri umu VIP, ari umuhanzi ugomba kuba yagaragaza ibikorwa bye nyuma yuko abandi bose baciyeho, babandi bari abaperforma babaje kugira ngo performing baceho cyane, dore yuko uyu muhanzi afite amafaranga menshi cyane, afite indirimbo nyinshi cyane guhera ku ndirimbo za kera kugeza n'indirimbo z'ubu aho bagiye bamukunda bigiye bitandukanye. Uyu muhanzi rero ngo ni Bruce Melody, reka ajye guperforminga aperforminge bavuga ati kubera ko hari haguye muri kano karere ka Bugesera haguye imvura ikomeye cyane ndetse mu duce tw'igihugu tugiye dutandukanye haguye imvura nyinshi cyane, bivuga yuko Bruce Melody atigeze aririmba ahubwo yakubisa kapera gusa. Ni ibintu bikomeye cyane. Igitaramo kirabaye abantu baririmbye cyane, abandi bagiye baperforminga, abandi bagiye bakubita imirongo yabo. Igitaramo kirashyushye. Mu gihe bagiye kwakira Bruce Melody baravuga bati we Bruce Melody ntago uri bwaririmbe. Bruce Melody rero kutaririmba kwe ntago wenda byaba byaraturutse ko atazi kuririmba, ntago byaba byaraturutse yuko wenda yabiriyeho, ahubwo ni mu buryo bw'umutekano w'ahantu bari bakoreye, kuko imvura uko yari yaguye cyane
byagaragaye yuko nibaramuka bakoze show Bruce Melody akaririmba cyane hari bwaze kuvuka izindi ngaruka cyangwa se impanuka zikomeye cyane, hakavuka ikibazo gikomeye cyane ku buryo ki batazabasha kukirengera. Baravuga ati rero we Bruce Melody kubita kapera uhite wimanukira witahire muhungu wacu itahi wacu, ntago tukwanze ahubwo ni mu rwego rw'umutekano kugira ngo tubashe kuba twasigasira ibigiri bwangirike aha muri Bugesera. Nkuko bigaragaza mu makuru ndetse n'abafashe inkuru Bruce Melody uburyo yabyakiriye ndetse n'uwari wateguye igitaramo uburyo ki nawe abisobanuramo, agaragaza yuko hari impanuka zari kuba cyangwa se hari ikindi kintu cyari kuha ahantu, bavuga ati aho kugira ngo haze kwangirika byinshi ahubwo twahagarika Bruce Melody kugira ngo ataza kuririmba hataza kwangirika byinshi, ahubwo tukazaba tuzagaruka aha ngaha muri Bugesera kuko bahishimiye na ahantu hari audience nyinshi, hari vibe nyinshi, na ahantu nyine hagaragaza yuko hashobora kubera showbiz, hashobora kubera entertainment, hashobora kubera igitaramo kikaba cyakitabirwa ku buryo buri special. Reka rero tubereke rero uko ibi byagenze, turahokurikirana amakuru yose yuko ya showbiz, tubabwira ko byinshi tujya tubibahereza, tubabwira ngo namwe mujye mudushyikira mukore subscribe kugira dukomeze tubaye byinshi bigiye bitandukanye showbiz nyarwanda mwari.
kuta nago mbumbo tiemo na mihi kwese sisi daruto mamba uko ni mbusa kane diya kwa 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 Let's go!
Say,
Make it simple. No, it's too
dusesera ubushuti yamata murakoze byahatari dabera sana irimo umuyaga mwinshi ngira ngo mwabibonye ko ama screen batangiye kuyamanura kare kubera ko byagaragaraga ko ashobora kugwira abayegereye kubwizo mpamvu rero barayamanura nkajya ngira icyizere mu mutima ko imvura n'umuyaga biribuze kugabanyuka ariko bikarushaho kwiyongera rero twaje kubona ko hashobora kuza kuba impanuka zitunguranye dufata umwanzuro wo kudaperforminga Bruce Melody bwa mbere na mbere uje guperformingira mu Bugesera cyangwa se muri Nyamata ni nabwi byose bibaye ibintu nta kindi kintu bibonamo oya ntacyo nta cyadanje nge ndi umwemeramana kandi aba bantu ndabakunda ntago nabahitamo mu bandi bose ngabari none gupa nta performingira ndi basigayemo ndi basigayemo kandi tuzagaruka turanabakunda sana kandi murabizi ko mu Rwanda cyambere ari imibereho myiza no kugira ubuzima mbere y'ibindi ntago twajya mu kwidagadura kugera ubwo dushyira ubuzima bw'abantu mu kaga ntekereza ko ari ikintu cyiza dukoze aho kugira ngo mukanya tube turi kumva speaker zagwiriye abafana n'agahinda gakabije Bruce ufite indirimbo nshya muri iyi minsi ushyiraye hayi abanyabugesera bayikeneye kuyumva bazabibaza ku stadimbye foto byagenze bitu indirimbo wahisemo imbuga kandi ntaririmbye ndagenda basuhuza mbaririmbira bike byari bihari kuko urumva ntibigenze uko nari nabiteguye ariko ndabizeza ko tuzagaruka kandi ibintu bizagenda neza urasa n'umuntu ubabajwe n'icyo kintu kabisa ubu none se ko ntari umuvubyi atari ngugusha imvura ibintu bimbayeho na akaga kandi ubwo niko byagenze ariko nyine umutekano niwo wa mbere urakoze cyane bo show y'inyamata uko biri kose ntago igenze uko mwabyifuzaga cyase imvura irabidobeje mu kinyarwanda kimbitse mwebwe nk'abategura igitaramo ni ibintu mwakiriye gute se nubwo butumwa mwaje naba bakunzi b'umuziki bari bakoraniye hano noya kuri show ukuntu byagenze urona ntago ikibazo cyabaye imvura mukanya hari umuyaga mwinshi ubonye ko n'amaskurini dukoze vuba avangwa amanuke hari ugutegura igitaramo hari n'umutekano w'abaturage ntabwo dutegura igitaramo gusa ngo abantu binezeze nta mutekano twebwe tubanze umutekano imbere ya byose twabonye rero haje umuyaga mwinshi cyane tubona ko bishobora guteza impanuka iyo yose tumanura screen vuba vuba noneho hamanuka n'akavura noneho tubavuga tuti turebe uko bimeze nibwo rero tubwiye umwanzuro wari usigaye ni Bruce Melody abandi bose bari bamaze guperforminga tumusaba yuko yakora akapela yakoresha ijwi rye kugira ngo abashe kwiyereka abakunzi be ko yari ahari koko mu by'ukuri ariko nanone ntabwo twari kumwemerera ko akomeza guperforminga tubona ko hashobora kuba impanuka iyo ari yo yose ya rero ni mu rwego rwo kureba neza uko igitaramo gitegurwa ariko nabwo tukareba n'ibindi bituma igitaramo kigenda neza ayo Bugesera mubagiye mu mwenda ya of course urabona n'ubwa mbere habaye show ingana gutya muri Bugesera bivuga rero kandi mwabonye ubwitabire ni bwinshi bivuga ngo umwaka utaha iwacu muzika tuzayikora mu kwezi kwa karindwi mu gihe cy'izuba niyo gahunda dufite rero tuvuga ko byanga byakunda Bugesera tuzagaruka murahangana gute n'iki kibazo rero cy'imvura turi mu gihe cy'imvura kandi tujye kugihuye Rusizi ndetse na Rubavu abo bo nta mpungenge muhisa mugira Imungenge zo ntabwo zabura kuko ntago tugenda ikirere ntabwo tugenga ikirere ariko muzi n'ibindi bikorwa bigiye biba mu gihe cy'imvura sibyo ntabwo imvura yatuma tudakora event sibyo n'ikimenyimenyi mu myaka yose twakoze imvura iragwa igahagarara event ikaba imvura ikagwa n'ubu ngubu mubonye ko ijojobye ntabwo iguye twebwe ni twebwe dufashe umwanzuro wo guhagarika igitaramo kubera byo ntabwo byari imvura hari umuyaga mwinshi cyane tubona ko hashobora kuvuka izindi mpanuka izo arizo zose noneho tubwira Melody tuti ntabwo waperforminga mu muyaga ungana gutya nyuma y'ibi ngibi byose bibaye muravuze muti umwaka ukurikiyeho tuzayihera mu kwa karindwi kubera ko tuzatuye muri sama kubera umwenda navuga mutahanye ku banyenyamata ntabwo muteganya ko wenda ariho hazabanza noneho kugira ngo rya deni mubarimo rirangire ndumva icyo ngicyo igihugu gifite umutekano igihugu kiragendwa Nyamata Karongi Musanze Rubavu wahera aho ushaka bivuga ngo rero ntugire ikibazo rwose dushobora kuhahera cyangwa tugana n'ahandi azi ngo azi ari mu Rwanda
abari aho hasigaye ntibagire impungenge ntibavuge ngo ubwo inyamata bigenze gucyenda twe birapfuye nako bigenze show yabaye ahubwo n'ubu izaba show izaba na Rusizi izaba na Rubavu izaba na humva huyira hari Rusizi irahari Rubavu irahari kandi n'ubu ngo ariko nabwo haje impungenge zigendanye n'umutekano w'umuturage na cyatuma tudahagarika igitaramo umuturage ni kwisonga umuturage ni kwisonga urakoze sera nibindi bice se onyitabira abonyimeze te bugesera bafite publique nziza bugesera bafite publique imvura manuka ikajojoba nta ugenda mwabonye ko na ngoma niko byagenze na gicumbi na nyagatare karajojobye abantu banyotewe abahanzi bivuga rero ni igihe cyo gukora ibitaramo ni igihe cyo kunza gutegura ibitaramo kandi ntakizabihagarika urakoze cyane bubu urakoze cyane